bose bagiye muri extra time ziheruka barasezerewe usibye muri ero ya 2 yo mu mwaka wa 2002 ahandi hose muri major tournament baramutse bagiye muri extra time aba France inchure nyo ziheruka barasezerewe aba Portugal imaze imikino 3 yikurikiranye itabasha gutsinda igitego mujyu Portugal France nabwo buturabona ntibarabona igitego cyo muri open play kitari aho ni go cyangwa penalty Portugal ikomeza Joao Palhinha ntagazakina igikombe ntagazakina kimwe cya kabiri kirangiza ni i penalty ziteye ikikango penalty ziteye ikikango ikipe y'igihugu ya Ninde ubanza hagiye kubanzamo umunyeza wa France oya ndabona ari wa Portugal ugiye kubanzamo na Dembele ugiye gutangira araba amwita Dembele denyi Dembele Dembuzi ayi bayifashe Diogo Costa ubu France mwiyakire no muri ntago mujya mukomeza muri extra time aba penalty muri ya imitime ya bize bite penalty reka turebe Dembele amana yaje cumi na rimwe amaze kugira gute umunyezamu muri cumi na rimwe amaze gufata zingahe muri 2022 zima aheruka guterwa cumi na rimwe zifashe yego ko nyagasa niko penalty zatangira reka turebe Ousmane Dembele aramanutse Diogo Costa Ousmane Dembele Diogo Costa ndani kabisa ndani Dembele kumenya kazira hey. Aterashije akaryo kugyanga no kwemeza igitindi bitego. Eh. Eh. Haramubwira turi ariko no kwereka. Ngiye unateresha n'indyo nono. Onyamara bareba kure bisunze kare Sato Rwanda Limited. Sawa kabisa. Bamwita Ousmane Dembele. Cristiano Ronaldo aje kwirata kandi. Ariko se aje kwirata mwabisezeranye. Cristiano Ronaldo. Aira zezina gukira. Mike Menya! Wamenye nuteza umunzani mu gitondo bawusimbutse. Mike Menya! Cristiano Ronaldo! Arahumeka! Arazamuka! Arayiterekamo! Ronaldo! Mbani ndani! United Gin, kinywaji safi. Cristiano Ronaldo abwira Mike Menya ati reka nkubwire ne ibihumbi n'ibihumbi bya penalite ejo bundi yarase penalite ya 30 mu ijana 69 amaze gutera muri open play mu gihumbi ijana 69 aya reka turebe tanga n'amabwiriza kandi Youssou Fofana ku ruhande rw'abafaransa arabizi se ndamubona yitera ko ntaramubona kina se nabarabonye yitera kiri umuntu arabona kina ibintu by'iminza mushaka babireka reka turebe agiye kuyitera bamwita Yusufu Fofana ndani go back a better way a better Africa ngo arazifata harya Costa ngo bamuvumbe batangiye gutera Harris tekinike bayivumbuye kare mu gitondo aho yarahagaze neza cyane aho ku ibirenge mu mpira hatera ahantu hagaze n'umuntu mubi cyane penalty ya kare abafaransa bayinjije penalty ya kabiri abafaransa agiye kwitira Bernardo barabo rutige yerekanye ahantu batera rutige nayo yerekanye ati Bernardo atera ahantu reka turebe Bernardo yinjije bose muri terekamo ndani baby steps pampa nziza kubana bose Bernardo Bernardo Silva Bernardo Messi Bernardo Sierra Bernardo Seveni Bernardo Peno katugoye Mike menye ndayitera no hejuru ebyiri kuri ebyiri ano hose biracyari mu murongo ibikoresho biracyari mu nzu n'ababikoresha biracyari mu cyabikoresha barari rwose kuratema turavuga muri Sator katurebe jiri kunde nshuti yanjye mbabarira ko mwakinyi nkundura bizi kuri muri turoro bakoresha ya myenda ajya yambara bambabarire rwose muri urabizi ko mwakinyi nkundura urimo rwose ndakwinginze une nshuti yanjye magara
jiri kunde rwose muvandimwe urayirasa derekama pa jiri kunde ndani ndani jiri kunde jiri kunde sister number 1 haterekama penalty nza cyane kuri bisunze kare Sato Rwanda Limited onyamara bareba kuri bisunze kare Sato Rwanda Limited cyangwa ndakabari kare mu bintu byo byose nta rusako ntanda y'umujinyi penalty ifashe neza eshatu kuri ebyiri penalty rwose ari kurikira ari bantu Portugal igiye gutera ya gatatu igiye gutegwa na Wao Felix uramenye yigize itsindara cyembizi nyakangaye ya gatatu ya gatatu ya Portugal kuko ya gatatu ya France yagiye nirira jamu nirira bujya nirira jamu cyaje se nakurwa navuka ya Felix ya jamu tereka ba Felix akaturebe Felix aramanuka Felix reka turebe amakipe nta mwemera nda poto ayikubita umutambiko w'izamu abwira Portugal ati mujya Madeira ndabacuye I arayirata byabaye cyangwa Felix arayirata tukuta umutambiko w'izamuye ubyihorere Portugal bye bye oya Diego Costa arakora mindi Portugal bye bye igihe cyo kuzirata kirageze Portugal go home ninde jaba France go Madeira bamaze gutaresha eshatu kuri buri ruhande Dembele yayitsinze Ronaldo yayitsinda Fofana yayitsinze Bernardo Silva yayitsinda Jules Koundé yayitsinze Joao Felix arayirase hagiye kuza ubu Faransa ninduza ninduza ku Faransa nidugiye aramanutse Barikora Bradley Barikora Barikorizo Barikorato Barikola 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 Diego Costa tava na Portugal Diego Costa reka turebe Barikora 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 abwira umuzamu ati ndakwandagaje ndani kinywaji safi umwana yitwa Barikora abwira umuzamu Costa ati ngurafata ndakwandagaje baro tereti yo gukuruga umuntu hasi umuntu aguye umuntu agiye nyabugogo abafaransa kimwe cya kabiri kirangiza abarimo niduteri ya nyuma ku bufaransa kuko abafaransa ubu nta bindi bintu basabwa barasabwa kwinjiza iyabo nk'ubu ngubu Portugal irasi uyu nuno Mendes irasi byabirangiye Portugal bye bye Portugal Portugal barivuyemo Portugal amahirwe menshi aravamo kuko ni ingisho wakutajyamo Portugal bye bye koza se kwari yazifashe byabyibagiwe cyangwa tukiyahuye n'abantu atazi kuzitera Portugal bye bye uribuka Misiri yize iwa mutoza wa munyezamu wabo ngo ni nuza ngo ni gabasa reka turebe abanya Portugal barateshe Mendes reka turebe ndani ateye imwe yo mu kasa mutwe uwitwa Nuno Mendes atara penalty akasa mutwe go back a better way a better Africa Minuteri ya nyuma ni Abafaransa barateri ingiyi diriranya ni ngoro kante Simbiz Hano rero Abafaransa barateri ingiyi dirirangira Umu Faransa uje gutera na tayitsinda birabirangiye baravamo Umu Faransa Theo Hernandez arazitena muri meyase no gutera penalty tek Theo Hernandez ni uje gukarifya Abafaransa arayitsinda ya gatano Abafaransa bate bakomeza kimwe cyakabiri kirangiza Barede gura ikipe y'igugu ya Espagne abafaransa kimwe cyakabiri tayari abafaransa muri kimwe cyakabiri kirangiza Portugal bye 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 Portugal bye bye abafaransa kimwe cyakabiri kirangiza abafaransa babwira Portugal bati rara salama fika salama BNB Kigali FM BNB Kigali FM 97.7 inshuti y'abamamaza onyamara bareba kure bisunze kare Sato Rwanda Limited Ikipe y'igihugu Portugal muri kimwe cya kare kirangiza Cristiano Ronaldo ayabaye ingabo za Portugal arazicyura arazibwira ati muze mbasubize Madeira Didier Deschamps turakina iki Didier Deschamps ati ni udefanda Didier Deschamps ati ni wataka Didier Deschamps ati ibyo ntabyo tubona Didier Deschamps aravuga ati umugabane wa Afurika uzambyarira mpaka zaragitwara go back a better way a better Africa
Didier Deschamps avuga ati bahungu banje basera banje birabura banje mbaraga za Afurika muhagarare idarapo ry'Ubufaransa kimwe cya kabiri kirangiza United Gin kinywaji safi baravuga bati twebwe turi France Africa Baby steps pampa nziza kubana bose sawa kabisa France Africa kimwe cyakabiri nibyo ukipe y'igihugu bu France yari maze imikino ine yose ijya muri extra time isezererwa ariko ikaba ibikuyeho yaherukaga gukomeza muri ero ya 2 muri ero ya 2 nabyubuka bajya muri extra time David Trezeguet aza asoza ibintu yibuka iyo match ya David Trezeguet bateguye torudonga arafata penalty ariko sha batariani kikindi Nibaje bakigare bye bye. Nibagende babiganireho. Cristiano Ronaldo na Pepe Ronaldo sezera bagenzi ba. Yindi ni muri 2 na kangahe? 28. Cristiano Ronaldo azaba ari umutoza cyangwa umukunzi. Azaba ari perezida wa federasiyo. Anga yorora nk'imbata. Azaba ari perezida wa federasiyo. Yera nawe nyine. Azaba ari perezida wa federasiyo. Perezida wa federasiyo nka Eto'o se. Buriya bakinyanya na Portugal ibirangirizwa nyine. Ntabwo akunda gutoza. Akunda kuba abayobozi. Louis Costa Deco Panu zaba bafite Arya figa kora iki Figo si mujyanama wa Infantino e kandi mujya technique akano agare projet ya Global Watt Talent Global Award ngira ngo birakora se biya aho isiyo sarize nguruka mu ndege birakora se birakora bana bibara si Costa ibe nibo mubere no gibona Allo Bien Victor Allo Meze neza Meze bitte meze bitte Meze neza cyane. Ubwo ni Patrick hano mu karere ka Murenge wa Ntongwe. Patrick wo mu Murenge wa Ntongwe. Ndabakunda cyane. A santena santena. Uburezi bw'abanyeshuri biga mu wa gatatu senior 3A. Mu wa gatatu senior 3A ku cye kigo? Yes. GS Nyagisozi. GS Nyagisozi. Yes. Urakoze. Ndabakunda cyane. A santena. Abantu babiri tugenda gake gake tena.